This love is bad, this love is alive, back from the dead. Oh, these hands had to let it go free, and this love came back to me. Oh, this love left a permanent mark. This love is glowing in the dark. Oh, these hands had to let it go free, and this love came back to me. People come together, come on, you sing. Strangers meet, children of generations, of every nation. Oh, come on, of kingdom come. So don't let your heart be troubled. Uduhaye kugaruka twese turamutse tubazima turadushimira izina ryawe ry'icyubahiro. Uwiteka Mana yacu Mwana wacu Yesu Kristo, twongeye gushima kandi ntabwo twari tugifite ku mutima gusa imbere y'amaso yawe n'umuhango uhari w'ubukwe kandi data yereke umushinga wacu Kamariza none Mwana ukaba ugushyikiriye nyakubahwa tukaba tugiye kwinjira mu gikorwa nyakubahwa twari gushimira izina ryawe ry'icyubahiro. Ngaho Mwana turakuratse kugira ngo babe natwe databuja uyobore imihango yose kandi uyihereze umugisha Uwiteka Mana nzima. Akanya gatoya tugiye kumara dutangirane nawe kandi uyihereze gusozanya nawe Mwana wacu Yesu Kristo, turaza gushima no kwita izina ryawe. Ngaho tugerageje twese tubyumvise kandi baratwumva byose byambaje mu izina ry'Umwana n'Umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Yesu Data twese cyane tuzanye imitima yacu imbere y'amaso yawe, twifuza kujya mu kino kirere Data wera ubashe kukigarurira, wigarurira imitima yacu, ibitekerezo byacu. Uwiteka Mwana ko ari nayo tugiye kujyamo umutoya mu ijambo ryawe no mu maso yawe kubahwa, ubashe kuvana buri muntu wese ahangaha ibitekerezo yari muri hirya hino aho bwiza imbere y'ubwiza bwawe nawe, kugira ngo duhabwe umugisha nawe kubahwa ku gikorwa tugiye gukora. Ari igikorwa cyawe Databuja, ugomba guhereza umugisha nawe kandi ugomba kwiyumvisha uhari kumwe natwe Databuja, kuko wasezeranije n'abandi cyangwa abantu bari ku bwawe nawe uri kumwe nabo nawe. Ngaho wari natwe umugisha tugire neza kandi tugendere muri byose kandi igikorwa rusange cya umugisha wawe muri byose tubasha twizeye mu izina ry'Umwana n'Umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Kandi tubahaye ikaze mwese mu nzu y'Imana kugira ngo turangize iki gikorwa twese turi kumwe kandi mwisanga. Imana ihereze umugisha yawuri imbere yanyu ni Pasiteri Muvunyi Emile. Rero ndagira ngo mbereze ikaze mwese muri iki gikorwa. Igihe buri wese yitegura kwegereza Bibiliya ye hafi, tugiye kujya mu ijambo ry'Imana. Turafatanya indirimbo imwe nyuma tuyisoze kujya mu ijambo ry'Imana, ntabwo turi butinde cyane, ntabwo twakoresha ikamibura. Mana ndurira amaso yanjye ku misozi, utabara mu bihe Uwiteka ni wowe
zo isi Imana irinda bisiga Iora ma Izuba ryiza Ijoro kurinda Kadusome izina rya Yesu Kristo. Arabasubiza ati nintiza kuko Uwiteka yahaye urugendo rwanjye ihirwe nimunsezerere nsubire kwa databuja. Baramusubiza bati reka duhamagare umukobwa tumubaze twumve irimuva mu kanwa. Bahamagara Rebeka baramubaza bati urajyana n'uyu mugabo? Arabasubiza ati turajyana. Basezerana kuri Rebeka, basezera kuri Rebeka mushiki wabo n'umurezi we, basezera umugaragu wa Aburahamu n'abantu be, bifuriza Rebeka umugisha. Baramubwira bati mushiki wacu uzabe nyirakuruza w'abantu inzovu n'ibihumbi, urubyaro rwawe ruzahindure amarembo y'abanzi babo. Rebeka arahaguruka n'abaja be bajya ku ngamiya zirabaheka bakurikira uwo mugabo. Uwo mugaragu ajyana Rebeka aragenda. Wowe manje gusoma ku byanditswe umugisha bashobora kwicara. Ntabwo Bibiliya yavuze ngo umugore azasiga se na nyina abane n'umugabo, ahubwo Bibiliya yavuze ngo umugabo azasiga se na nyina abane n'umugore we. Kuvuga ngo uwasize se na nyina ni umugabo, ntabwo ari umugore. Ariko tutakumva uko Bibiliya bivuga. Impamvu ari umugabo usiga se na nyina bishatse kuvuga iki? Kumusiga si ukuva mu rugo kuko hari n'abagabo bubaka muri pariseri y'ababyeyi babo kandi bagaturana kandi nyamara barabasize. Kumusiga ahantu kuvuga ngo iyo ugiye gushaka uba ufashe inshingano, uba ubaye umugabo, ubaye responsable. Gusiga so na nyoko ni ukuva mu nshingano za so na nyoko. Ni ukuvuga ngo mbere bagutegekaga nk'umwana wabo, ariko iyo umaze gushaka uba ucutse nawe ubaye umugabo ujye gufata inshingano. Nicyo bivuze ngo azasiga se na nyina aba ari umugore we akarama. Nitwaga Pastor Message, ni se wa Kamariza Denise. Namuhaye uburenganzira bwo gusezerana n'uwo bapfuye Eric. Mwakoze urumva mu mashyi. Imana ishimwe cyane ko baracyari imbere yacu nuko basezerana. Habaye hari umuntu uzi impamvu ituma Kamariza cyangwa Eric batasezerana, wenda afite amakuru tutashoboye kumenya yuko Kamariza ashobora kuba afite undi mugabo cyangwa se afite undi mugore, bikaba byatubuza kubasezeranya. Yaduhereza ubwo buhamya mbere y'uko dusezeranya. Icyo ni ikintu cy'ingenzi kugira ngo igikorwa kiba gikozwe kibe cyemeranyijweho n'abantu bose bahari. Habaye hari uhari nawe hejuru kandi adahari turakomeza turashyiraho iminota gusa mikeya y'umunota umwe. Ndabona ntawe. Imana ibereze imigisha. Ikindi tuza gukora gishobora gutuma umuhango w'ubukwe ubamo izindi gahunda cyangwa se ntunabe, ni igihe abakundanye babonanye mbere y'igihe bagasambana. Iyo byabaye nk'abakristo baba bemerewe kubanza kukihana mbere uko basezerana, kuko Eric imbere y'Imana ubaye bamutuze ku bintu byakubayeho mbere yuko usengerwa ko umuntu agiye gutanga umugisha. Tuba gutanga umugisha ahari umugisha, ahatihisha icyaha.
ibyo rero bihamizwa nawe bwite isi tubakoresha mikro bitubwiraho. Yewe birasaye magaze imbere y'ubugingo bwayo yahamya ko ibyo nta byigeze biba ariko Kristo yasabye Imana cyane barimo kwipa gushima Imana kuko ntabwo bisanzwe muri iki gihe ariko ubona Kamaliza nawe yagira ijambo abivugaho kugira ngo ahamize n'ibyo uvuze ukuri. Murakoze cyane Imana yasimugisha imbere y'Imana mu gihe cy'ubugingo kugira ngo uvuge amagambo y'ubuze kubasubiramo. Njyewe Eric Birasa sezeranije Kamaliza Denise imbere y'Imana n'imbere y'itorero n'imbere y'umuryango kumubera umugabo nkamukunda nkamukundwakaza kandi ngasohoza inshingano zanjye zose nk'umugabo ibihe byose ibibi ndetse n'ibyiza kugeza iteka ryose. Sinzira mwamukundira mu mashyi igikomeye yakoze ikiganza muri Bibiliya. Reka turebe no kumugeni nawe twumve ko dusubiremo ushyire ijwi hejuru kugira ngo wumve. Njyewe Kamaliza Denise sezeranije Eric Birasa ku mugaragaro imbere y'Imana imbere y'itorero imbere y'umuryango kumubera umugore nkamugandukira muri byose kandi ngasohoza inshingano zanjye zose nk'umugore mu bihe byose ibibi ndetse n'ibyiza kugeza iteka ryose. Uwo Imana yacyubahiro. Noneho bakira ikimenyetso ko bazana ikimenyetso cy'isezerano urutoki rwe. sezeranije Kamaliza Denise ko nzakubera umugabo nzagukunda nzagukundwakaza kandi nzaharanira ko urugo rwacu rugahoramo amahoro n'ibyishimo muri iki gihe tuzageza ubwo Yesu azaba agarutse. Ikimenyetso urakoze cyane Imana izigisha muri hangana turi kunavuga mwana imbere dusenge. Iteka Mana ishobora byose mwami n'umucunguzi wacu Yesu Kristo Mana nzima uko hari ubuzima muri data Birasa Eric akavuka ukamurinda akageza utabaye umusore nyakubahwa none yafashe icyemezo databuja cyo gusezeranya Kamaliza Denise kuzamubera umugabo bakabana mu buzima iteka ryose kandi Kamaliza nawe yaramukunze arabyemeye imbere yawe bakoze umuhigo imbere y'amaso yawe Mwami. Uwiteka Mwami w'umucunguzi wacu Yesu Kristo nanjye nk'umukozi wawe sabe umugisha umuhigo wabo data wera kugira ngo indahiro ivuye ku mutima wabo no mu kanwa kabo data bushama wishyiraho ikimenyetso cyawe Mwami izakomeze kuzageza mu iteka. Uwiteka Mana nzima mpagaritse Satani sekibi inzira zose yanyuramo kugira ngo abangamire isezerano mu izina ry'Umwami w'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Reka ribeho rikomere kandi ribe ry'umugisha Mwami baba umuryango
wereye imbuto indi miryango w'intangarugero, bashimwa n'imiryango, bashimwa n'abantu, kandi bashimwa nawe Nyagasani. Nuko databuja tubasabiye twizeye mu izina ry'Umwami n'Umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Aricyo kugira ngo tubabwire icyabagenzaga kugira ngo mubone kuba umugore n'umugabo imbere y'Imana. Turagisoje uyu muhigo n'isezerano. Niyo mpamvu Kamariza yaratwikiriye mu maso y'umugeni. Nagira ngo tubabwire icyo aka gatimba bisobanuye. Aka gatimba bivuze yuko wari umukobwa uyobora akayoborwa n'ababyeyi. Uyu munsi ubwabibonye umugabo nta mutwe agifite, umutwe we ni umugabo we yabonye. Niyo mpamvu akwiye kuganduka nk'uko itorero naryo rigandukira Kristo ritiyobora. Rero niyo mpamvu tugiye guhereza uburenganzira kugira ngo amutwereke noneho abashe kumutwikurura. Ikindi gikorwa tugiye gukiraho ni ukwambukanya, kuko ntekereza ko ndabyizera ko barabyigishijwe igihe cyose bamaze muri fiyansaye, nzi ko bamusoma. Ntekereza ko nawe bitabaye ko ntabwo tubyemera, ariko iyo nk'abaye umugore w'undi babaha ubwo burenganzira n'ikimenyetso cy'uko babaye umugabo n'umugore. Rero baramukanya bakamusoma kugira ngo bimenyekane rwose ko mwashakanye. Bisobanuye ko Eric ari umutware wawe. Ni ukuvuga niwe mutware wawe, niwe muyobozi wawe, niwe mbere umuyobozi icyo ari cyo cyose, nawe ari mu ijambo ry'Imana. Imana irazumugisha. Twongeye gushima no guhimbaza izina ryawe Mwana, kuko gahunda ari tubesheje ahangaha databuja y'isezerano rya Kamariza Denise ndetse na Eric birasa. Uwiteka Mana nzima ribaye kandi ikaba rigenze neza ku mucyo w'ibyanditswe databuja, kuko ijambo ryawe ribivuga. Turabigushima, izina ryawe icyubahiro. Ngaho Mana yacu kandi Mwami wacu, tubifurije imigisha yose Mana nzima umuryango ushobora kugira nyakubahwa. Ni abana bumviye ababyeyi babashe kubashyigikira, ariko si ababyeyi bumviye gusa, bumviye n'ijambo ryawe Mwana. Niyo mpamvu babazanye mu nzu yawe kugira ngo basezerane imbere yawe databuja. Natwe tubasaba imigisha yose Mwana, uhire inda zabo databuja, bazabyare bororoke Uwiteka Mana nzima, kandi ubahire amaboko yabo databuja, kugira ngo bazakore batere imbere bagere kuri byinshi, babone uko barera abo uzabahereza data wera, kuzageza mu iteka tugeze mu bwiza bwawe, bazaba umuryango wifuzwa kandi mwiza. Niko tubasabiye twizeye mu izina ry'Umwami n'Umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Murakoze cyane. Tugeze ku musozo w'amateraniro yacu, hasigaye igikorwa gusa cy'amakuru. If ever there was a time to get rowdy, come on, Sing wild, oh you heavens, let the praise go up as the walls come down. Oh
creation. Everything with breath, repeat the sound. All these children, clean hands, pure hearts, good grace, good God. His name is Jesus. Come on, with all we've got, swing wide, swing wide. Oh, you heavens, let the praise go up as the walls come down. Oh, creation, everything with breath, repeat the sound. Beautiful God, laying your majesty aside, you reached out in love to show me life, lifted from darkness into uyu munsi rero umunsi abageni baba bahisemo kuza gushyingirwa uko amategeko abiteganya, aho umugore n'umugabo bakwiye kubana bamaze gushyingirwa uko byemewe n'amategeko. Uyu munsi twibukiranya bikeya ibikubiye mu itegeko rigenga umuryango n'abantu. Nagira ngo rero baze abateraniye muri iyi sare, bakasaba abageni bahaguruke, muhindukire murebe abantu babaherekeje, haguruke muhindukire abantu murebe abantu babaherekeje. Ubwo rero yuko tuna byeyi yabaye umugisha byose bakabasabe bicare, ariko tukabwira Clarisse bo batambuke Jewe Birasayeli maze kumva ko amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye intagato ko wowe Kamariza Denise umbera umugore, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko y'u Rwanda ateganya. forever. I'm humbled by your love. Oh, Njyewe Kamariza Denise maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye ntagato wowe Birasayeli umbera umugabo, bazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ateganya. burning in my heart. yewe Musasa Fulgence, umwanditsi w'irangamimerere mu ifasi ya Gisozi, maze kumva amasezerano ya Niyonzima Fabien n'uwungirije Clarisse, Kirenga Ange, Wangari Joseph, Birasa Eric na Kamariza Denise, Mugisha Thierry na Nyiramuhira Claudine bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, ishingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu abo muze haruguru bashyingiranywe n'amategeko. All that I am, I will love you. Take my heart, take all that I have. Jesus, how I adore you. Monday morning here with you, under this bedsheet parachute, skin so soft, eyes so blue, the lightning strikes and the rain falls too.
tasted the world seemed more than enough. Its promise is fleeting. Of water and wine I emptied the cup and found myself wanting. There is a well that never runs dry. A water of life, cause all I know, everything I have is love. Jesus, if you're not my worthy, everything. Nk'uko mubizi rero na kera na kare si ubwa mbere tugeze iwanyu kandi namwe si ubwa mbere mwari muje iwacu, ariko by'umwihariko mu minsi ishize mwaje iwacu muje gusaba irembo turabibemerera dutanga n'imfatarego turayishima, murongera muragaruka nk'uko umuco w'Abanyarwanda ubiteganya, kandi ntimwatinze muze gusaba umugeni turamubemerera turabakosha muradukwera, kandi impano zanyu turazishima. Muragenda ntimwatinda murongera muragaruka muzadutebutsa kumvikana itariki cyangwa se umunsi, ukwezi n'umwaka, kandi nk'uko twabisezeranye umunsi ni uyu nguyu, isaha ni iyi ngiyi, ukwezi ni uku nguku, umwaka ni uyu nguyu. Umugeni mwaje kudusaba rero ni Kamikazi Denise, twamuharekeye ari mu mijishi, niyo mpamvu mubona turi kumwe nawe aha ngaha. Turagira ngo sindi bukubwire ngo aze kuramutse, ahubwo twemerere ubwire umuhungu wawe yigire hafi kugira ngo akurebere, kandi niyo atagira icyo avuga hari icyo uza kubona, abandi nabo babirebe. Hari icyo bivuze, urabona ko Denise ko mumubona arasa neza, ko ni umukobwa warezwe, arerwa na ba nyirasenge, arerwa n'ababyeyi, ahabwa inama zikwiriye, kandi nawe uri umubyeyi. Ntabwo rero ndi bukwigisha ukurera abana, kuko nawe uri umubyeyi warabyaye. Agiye asanze ba nyirasenge, bazakomeza kubana nawe. Eric nawe arasa neza, niyo mpamvu nawe bazakomeza kubana, aho bakeneye inama tuzazibaha, nawe kandi urahari kugira ngo ukomeze gutanga inama. Rero tudatinze mu magambo, tubashimiye ko mukomeje kuzirikana umuco w'Abanyarwanda, mukomeje kuzirikana uko bikwiye kugenda, ari iwanyu ari iwacu, ko twese duhuje umuco. Imana ibahe umugisha. Olivier, amashyi baguhaye ntabwo ari agukwiriye, ngo wakongera ndetse turabashimiye cyane. Ntabwo tubashimiye kuko twakomeje kubabwira mu muryango Gapasi tuzahora dushimira, ndetse umuryango mugari w'abataganya muri rusange, kuko ari umuryango twakomeje kubonamo amaboko, ndetse n'uyu munsi mukaba mubitugaragarije. Ubwo twaherukaga mwatubwiye itariki ko ari uyu munsi, ndetse natwe twarabiteguye. Turashimiye cyane inyangamugayo bwakomeje kubaranga. Ntabwo nirirwa mbaza Eric ngo mbwe umukobwa n'uyu, nanjye ubwanjye ndamuzi, ni umwana wacu, bamurize hamwe imiryango yombi, ndetse dusanzwe tuzi ko mudashobora guhindura umugeni, kandi niyo mwamuhindura waba aje guturuka mu muryango wa Gapasi wese twamwakira, kuko tuzi ko basa bose. Duhuje umuco, duhuje igihugu, ndetse duhuje n'Imana.
muri uru rugo ntabwo tubakirana gusa amagambo, ni urugo twakira abaturutse kure bagakaraba ndetse bagahungura n'ivumbi. Si n'ibyo gusa, tubakiriza n'Imana. Ni muri urwo rwego dufite umushumba atari w'inka zacu, ahubwo w'intama z'Imana, bagira ngo tumusabe muri kano kanya mbere yuko tujya ibindi tubakiriza, aturagize Imana muri kano kanya, ndetse anashimire, adufashe gushimira Imana kuko urugendo twararusengeye no kuba mugeze hano nishimye kuri twebwe. Uwiteka Mana ishobora byose, Mwami wacu Yesu Kristo, yongeye kandi gushima izina rye rikomeye kuko Mwami akomeje kubana natwe izi gahunda zose kugeza kuri ubu ngubu. Turabigushima izina ryawe ry'icyubahiro. Nawe Mana yacu, Mwami wacu, yongeye gushyira mu biganza gahunda iri aha ngaha, Uwiteka yo kwiyakira, ari amafunguro, ari ibyo kunywa byiza kandi biri umugisha Mwami, bigiye kubyakira biyigwa amahoro, bitugwe neza kandi data gusa n'ibirori tunezeze, tunezeze abakozi n'ababyeyi natwe twese muri rusange, kuva ku itangira kugeza ku iherezo duhabwa umugisha nawe. Tukwiragije twizeye mu izina ry'Umwami n'Umucunguzi wacu Yesu Kristo. Olivier, Karame. haryo ku gufora cyane no kuzibukira. Turi ku rugamba rero, dusaba kuzibukira muri iyi minsi. niko bitewe. Turakora bari ku rugamba ndetse twirwanaho. Nasigaye ni ku buzima bwacu n'abandi bose muri kano kanya tukiri kumwe na Olivier, nabo mwazanye karengetse ubuzima bwabo bw'iwanyu. Let your name be lifted high, Jesus. Let your name be honored, God. And we commit all that we are to you, God, everything that we do. And we reach towards you, Jesus. Here I am, down on my knees again, surrendering all, surrendering all, and find me here, Lord, as you draw me near. I'm desperate for you. Desperate for you, I surrender. Drench my soul as mercy and grace unfold. I hunger and thirst. I hunger and thirst. With arms stretched wide, I know you hear my cry. Speak to me now. Speak to me now. I surrender. I surrender. I wanna know you more. I wanna know you more. I surrender. I surrender. I wanna know you more. I wanna know you turifuza ko rero mwatwemerera mukatwereka aho mwubakiye abana kugira ngo ejo bundi barumuna ba Denise na bakuru be
nibakenera kumusura bazamenya aho bamusura, ko ni ingenzi cyane. Nakubwiye ko n'ubundi Denise ubu ni uwawe, ari mu biganza byawe, ariko n'ubundi ntabwo acitse mu muryango, azakomeza gusurwa. Rero kandi tuzi neza ko batazamusurira aha ngaha, ahubwo mufite uko umuhungu wanyu mwamushingiye umuganda. Turifuza rero kugira ngo tuhagere ejo bundi, nitunagaruka tuzamenye aho tumusanga, cyane ko mu muco hari n'indi mihango yindi izakorwa kandi igomba gukorerwa abana bacu bombi. Rero mutwemereye mwadufasha mukaza kuza kuhatwereka, ibindi turaza kubiganira aho ngaho. Murakoze. Ngiye gushimira kuri intore, gushimiye kandi ko nakomeje kubana natwe muri iki gitaramo cyiza cyo kwishimira umugeni mwaje muduhekeye. Turizera tudashidikanya yuko wowe nawe mwazigendanye mwaguwe neza n'ibyicaro byo mu rugo rwa Data Birasa. Bivuze ukuri, aha ni mu ruganiriro, naho umuryango mugari wakira abaje bawugana. Mu kanya gato katarambiranye tuze kujyana n'abicaranye ba nyirasenge, cyo kwereka aho abana babubakiye, kuko hari n'undi muhango uza kudufasha kubakorera. Murakoze. Hari n'ibindi bitandukanye turi tuvuga amazina y'ubwoko bwabyo byose, ariko no kugira ngo nimuza gukomeza kureba hariya muraza kubibona. Hari n'ibindi bitaje ariko uzakomeza kubona. Rero tubifurije ishya n'ihirwe, tubifurije gutunga mugatunganirwa, tubifurije kugira amata ku ruhimbi, ariko mukagira n'aho kuyaha, kuko burya ushobora kuyagira ariko ukabura abuyaha, burya bitera agahinda. Ariko iyo ugize amahirwe ukayagira amata, ukagira n'abayanywa, birashimisha. Tubifurije kubyara abahungu n'abakobwa. Kuko turasaba mu Nicole abanze asenge kugira ngo noneho babahe amata. Arabanza kubahereza mwebwe, amurangiza mubone muhereze abana. Ariko reka mu Nicole abasabire umugisha. Uzabakiri umusingi wabo aba ari wo Yesu Kristo. Tugeregeje imbere datuje, nziza rero twageraho datuje, rero igihe cyiza n'abanyarwanda bifuza gutunga no gutunganirwa batabera, abana bacu batera vuba bwiza vuba vuba mu buzima bwacu. Urwo Rwanda ruzahora rushima ubuzima batabera, gakomeza ishimwe witere hejuru ko ubonye umufasha ugukwiriye, yarezwe neza atozwa umuco mwiza n'ababyeyi bebeza. Urugo rwanyu ruzaba nyabagendwa, muzabyare maze mwuze, muhoza amata ku ruhimbi, muhoza amata ku ruhimbi. Rero mutwemerere abateganya baradutegereje kugira ngo tubabwire bagenzi yacu, kandi tuzi neza ko umuryango wa Birasa ari imfura cyane. Tujye kwabwira ubupfura bwanyu nubwo basanzwe babizi, ariko ineza igeretse ku ndi mwatugiriye umunsi aho tubagereze tubashyikirize. Murakoze. Abo musange muhira mubabwire ko tukiri abandi bagikomeye ku muco no ku ndangagaciro za Kinyarwanda,
cyane cyane za zindi zubaha ababyeyi, zubaha abana ndetse zubaha abakuru. Umwana mwaduhaye turabizi ko n'umuziranenge iwacu murabizi n'abana mwadushimiye ko ntawe ukubita iwacu, ahubwo iwacu turadutesha tugafata neza abana uko baje batugana, haramutse n'uwagira uko arenga kuzo indangagaciro zacu turabatoza, tukabahana tukabacyaha, ariko ntabwo biraba, n'ibizaba tuzabikora kuko kugira ngo umuco w'ico utazinjira iwacu, kugira ngo dukomeze kubizeza ko tuzakomeza gufatanya namwe, kandi ko mwatugiriye neza tuba twifuza natwe kubigirira. Ubwo hagize umwe muri abasore kubenguka umukobwa iwacu rwose muhawe ikaze, mupfa kunyura mu nzira twanyuzemo. Muba turamukirize cyane, mubabwire ko tubatashya, mubabwire yuko dukomeye igitaramo cyanyu, kandi vuba nk'uko Muzehe Pasi yabisabye, tuzabohereza abana bazongera bamususurutse kandi nawe basusurutse. Mugenda mugendane n'Imana, abafatiye iry'iburyo, Imana ibagenda imbere, namwe mugende inyuma. Nimugerayo amahoro tuzabimenya kandi tuzabishimira Imana, uzaba turamukirize cyane. Kandi uko babivuze commit all that we are to you, God, everything that we do, and we reach towards you, Jesus. Amen. Here I am, down on my knees again, surrendering all, surrendering. Draw me near, I'm desperate for you, I'm desperate for you.